Je m'appelle Massaro. Nitwa Masaro. J'ai 106 ans. Mfite imyaka 106. Et si je vous parle aujourd'hui, niba ndi kuvugana namwe uyu munsi nuko ku myaka nk'iyo umuntu aba atakigira umwanya wo guta ku bintu bidafite akamaro. None rero ntega amatwi neza kuko ibyo ngiye kukubwira muganga washobora kutazigera bikubwira atari uko ari mubi, ahubwo ari uko nta mwanya bifitiye, kandi kubera ko bamwigije kuvuga imiti y'ibinini gusa aho kuvuga uburyo bwo kubaho neza. Parce qu'on lui a appris à parler de pilules, pas de vie. Je suis né en 1919. Navutse mu mwaka w'1919 mu mudugudu muto wo mu majyepfo y'Ubuyapani ku kirwa cya Okinawa. Muri icyo gihe iwacu nta mashanyarazi twagiraga, nta mazi atembera mu miyoboro. Mama yatekeraga ku ziko ry'ibumba bita kamado, kandi inkwi zakoreshwaga zasenwaga mu ishyamba ryari inyuma y'urugo rwacu. Data yari umurobyi, atari umurobyi ukomeye cyane murabizi. Yajyanaga ubwato buto mu gitondo mbere y'uko izuba rirasa, hanyuma akagarukana ibyo inyanja yabaga yaduhaye, rimwe na rimwe byinshi, ibindi bikeya cyangwa ubusa, natwe tukiga kurya ibyo bihari aho kurya ibyo twifuza. Nkiri umwana ntabwo twavugaga kuramba cyangwa gusaza neza, twabaga gusa mu buryo bworoheje. Nyamara mu mudugudu wacu habagamo abagabo n'abagore bafite imyaka 90 cyangwa 100, kandi bakagenda buri munsi bajya mu mirima. Ndakibuka nyogokuru nk'aho ari ejo yapfuye afite imyaka 104. Nta muti n'umwe w'ibinini yigeze anywa mu buzima bwe, nta n'umwe. Yitabye Imana mu gitondo kimwe ari mu buriri bwe amaze kunywa icyayi cye, nta bubabare, nta kujyanwa mu bitaro. Uko niko basaza b'iwacu bapfaga mu mahoro. Aujourd'hui je regarde le monde. Uyu munsi ndeba mu isi nkabona abantu bafite imyaka 60 bahora bananiwe, abafite imyaka 70 bafite ububabare ahantu hose, abantu banywa ibinini 10 ku munsi kugira ngo babashe guhagarara. Maze nkibazane, byagenze bite? Twageze dute kuri ibi? Uyu munsi rero ndaza kubabwira amateka yanjye, kandi ku musozo mbabwira ibyo nasobanukiwe, ibyo nabwiwe n'ibyo niboneye n'amaso yanjye mu myaka 106 maze ku isi. Ce que j'ai vu de mes propres yeux pendant 106 ans. Aho wageze ni kuri Jeanne Paul Official, umuyoboro bagezaho ibiganiro by'ubuzima bwa buri munsi, aho mukunze kuba muri kumwe nanjye Nzayisenga Jeanne, pansenya naturopathe, ndi umurezi n'umujyanama w'ubuzima. Kanda subscribe inzogera tuje twibanira buri munsi muri ibi biganiro dukeneye cyane. Umusaza akomeza agira ati, Quand j'avais 7 ans, mfite imyaka 7 najyaga ndwara kenshi. Nari umwana unanutse cyane, ufite ibara ryijimye gake, kandi ibihaha byanjye byarangwaga n'intege nke. Mama yabaga ahangayitse cyane muri icyo gihe. Mu midugudu yacu habagamo umuganga ushaje witwaga Genzo Sensei. Ashobora kuba yari afite imyaka 80. Yagendaga yifashishije inkoni kandi agahora yambaye kimono y'ivu, ndetse no mu mpeshyi yazaga iwacu akicara ku musambi wa tatami, hanyuma agafata ukuboko kwanjye atagambiriye kureba uko umutima utera nk'abaganga b'uyu munsi. Oya, ahubwo yahumaga amaso agatega amatwi. Ubwo bwari uburyo bwo kuvura bwitwaga kampo, ubuvuzi bwakomotse mu Bushinwa ariko Abayapani bakabuhuza n'umuco wabo mu gihe cy'ibinyejana byinshi. Genzo Sensei ntiyavuzaga ibinini bipfunyitse, yavuzaga ibimera n'inama. Yabwiraga mama ati, muha amazi y'umuceri buri gitondo, umushyire compresse ya tangawizi nshya ku gituza, nakorora umuha ikirahuri kimwe ku munsi. Amapera matasharira kandi ari mu munyu, nyogokuru yayateguraga ubwe akayabika mu bindi bice bya ceramike, hanyuma uzabona azamera neza. Kandi koko nahoraga ameze neza. Icyo nshaka kubabwira nuko muri iki gihe batavuraga indwara gusa, ahubwo bavuraga umuntu wese uko yakabaye. Muganga yarazi umuryango wanjye, data, mama, ba data wacu, yarazi ibyo twaryaga, uko twaryamaga n'ibyaduteye ubwoba. Yafataga igihe cye, kandi ntekereza ko ari cyo cyabuze muri iki gihe. Uyu munsi baguha iminota 15 kwa muganga, hanyuma bakagusubiza mu rugo baguhaye ordonnance. Ariko ordonnance ntabwo ivura ubuzima bw'umuntu, ivura ibimenyetso by'indwara gusa, kandi ibimenyetso by'indwara ni nk'umwotsi usohoka mu nzira gushya. Niba uzimije umwotsi gusa, umuriro ukomeza kwaka. Reka mpagarare gato kuko nzi ko benshi muri mwe mu gihe mu nyumva muri kwibaza muti, ariko Masaro we, nge se nakora iki kuri iyi myaka yanjye n'ibi bibazo mfite? Ndabumva rwose, ndabumva, kuko n'umuhungu wanjye bwite ubu afite imyaka 74. Yambajije icyo kibazo mu myaka mike ishize. Yari afite ububabare mu ngingo, diabete yari itangiye
yasinziriye kandi ntiyaryamaga neza, maze muha urutonde ruto rw'ibintu byoroheje, imiti gakondo n'imigenzo mama na nyogokuru banyigishije kandi umudugudu wacu wakurikizaga kuva kera. Umwuzukuru wanjye we yashimangiye ko ibyo byose byandikwa, yarambwiye ati sogoku, abantu bakeneye gusoma ibi bintu ntibakibiza ukundi. Nuko ndabyemera, njye naravuze warandika, hanyuma bishyira mu gitabo gito yasangije abantu muri commentaire fixe iri munsi y'iyi video. Ndababwira ibi kuko nzi neza icyo internet ari cyo, nanjye nayimenye maze kuba mukuru nkiri hejuru y'imyaka 90, kandi mu ntangiriro sinayisobanukirwaga na gato. Nayibonaga nk'ikintu kidasanzwe, urusaku rwinshi, abantu benshi bavuga barangurura, ariko umwuzukuru wanjye yanyeretse ko ishobora no gukoreshwa mu gutanga ubutumwa, nk'umusaza ubwira umusore inkuru bicaye iruhande rw'umuriro, ariko noneho binyuze kurekara. None rero niba ibyo mvuga bikora ku mutima wanyu, mujye kureba ubutumwa bwometse hepfo muri commentaire, aho niho muzabona imiti gakondo, imigenzo n'uburyo bwa kera bwo mu mudugudu wanjye no mu muco wanjye, kugira ngo bitazacika ngo bibura ababikomeza. Noneho reka nkomeze. Nari ngeze hehe se? Yego, mu bwana bwanjye. Igihe nari mfite imyaka 12, data yanjyanye ku nshuro ya mbere kuroba mu nyanja, hari hakiri mu mwijima. Twagenze n'amaguru masa tujya ku bwato, hanyuma arambwira ati Masaro we, uyu munsi hari ikintu ugiye kwiga. Inyanja ntizigere guha ibyo ushaka, izaguha ibyo ukeneye kugira ngo ukure neza, kandi banga ni ukubyemera. Twagarukaga mu mudugudu nka saa 3 za mu gitondo dufite amafi make, rimwe na rimwe n'ibimera byo mu nyanja twitaga muse kuku twakuraga ku bitare. Mama yahitaga dutegurira ifunguro rya mu gitondo ritari nk'iry'ubu ngubu ririmo ikawa n'umugati usizweho amavuta. Oya, mu rugo rwacu ifunguro rya mu gitondo ryabaga rigizwe n'umuceri w'umweru, isupu ya miso irimo ibimera byo mu nyanja bya wakame, agace gato k'ifi ryokeje, kandi buri gihe habagamo imboga zabitswe mu buryo bwo kuzisembura twitaga tukumeno, nka karoti y'umweru, konkombre n'amashu, hamwe n'icyayi kibisi cya sacha. Yagiteguraga mu kayiko gato ka fere. Ndababwira ibi kuko ari ingenzi. Iryo funguro twafataga buri gitondo tutanabitekerejeho cyane, niryo ryari ishingiro ry'ubuzima bwacu bwiza. Uyu munsi siyansi yongeye kuvumbura ko ibiribwa byasembuwe ari byiza kumara, ko amafi arimo ibinure byiza afasha umutima, kandi ko icyayi kibisi kirimo ibintu birinda uturemangingo tw'umubiri. Ariko twe ntitwari dukeneye siyansi kugira ngo tubimenye. Ba nyogokuru bari babizi na ba sekuruza bacu bari babizi. Byari mu gikoni, byari mu buryo bwo gukora ibintu buri munsi. Hari umugenzi umwe cyane nshaka kubabwiraho, ni icyo bita harahachibu, imvugo yo muri Okinawa isobanura ngo kugeza igihe inda yawe yuzuye ku kigero cya 80%, nturenzaho. Data yabidusubiriragamo kuri buri funguro ati harahachibu Masaro, hagarara kurya mbere yuko uhaga cyane. Kandi ndabibabwira ko mfite imyaka 106, birashoboka ko ari cyo kintu cy'ingenzi kurusha ibindi nize mu buzima bwanjye, kuko nkiri muzima sinigeze mba umuntu ubyibushye cyane, sinigeze ndwara diabete, sinigeze ngira ikibazo cy'igifu, kandi nizera ko ari uko ntigeze ndya ibirenze urugero. Uyu munsi ndeba abantu ko barya nkumva mbabaye, kuko barya kugeza bumva baremerewe, kugeza babohoye imikandara yabo, kugeza indi barya, hanyuma bakabyita ngo ni ukwinezeza. Ariko ukwinezeza suko, ahubwo ni ukuroga umubiri gahoro gahoro. Iyo uhatira umubiri gusya ibintu byinshi cyane urananirwa, hanyuma nyuma y'imyaka 20 cyangwa 30 ukakwishyura iyo myitwarire ukoresheje diabete, urugimbu rubi cyangwa umutima wananiwe. Harahachibu nshuti zanjye, mwibuke ayo magambo 3 harahachibu. Ikintu kimwe gusa mukwiye kuzirikana mu byo mbabwiye uyu munsi, mujye mwibuka aya magambo. Igihe nari mfite imyaka 26, intambara yageze iwacu. Sinshaka kubivugaho cyane kuko birambabaza cyane, kandi sindi hano kugira ngo nicuze cyangwa ngo ninube, ariko mumenye ko natakaje data mu ntambara ya Okinawa mu mwaka w'1945. Mama, bashiki banjye babiri nanjye twarokotse tubikesha kurya ibijumba byiza twitaga benimose, amababi yo mu gasozi, kandi rimwe na rimwe ntitubone n'icyo kurya. Mu myaka 3 yakurikiye intambara twarashonje cyane. Aho niho nasobanukiwe ikintu gikomeye. Umubiri w'umuntu ushobora kubaho ufite bike cyane, ariko icyo udashobora kwihanganira ni ukurengera no gukabya.
twongeye kubaka ubuzima buhoro buhoro, nize kuroba nka data, nashakanye na Sachiko umukobwa wo mu mudugudu duturanye mu mwaka w'1950, twibarutse abana 3 kandi tubaho mu buryo bworoheje tutari abakene, ahubwo tubayeho mu buryo bworoheje. Twagendaga hose n'amaguru, nta modoka twagize kugeza mu myaka y'1970. Twajyaga mu murima n'amaguru, ku isoko n'amaguru, no gusura abaturanyi n'amaguru. Umubiri wanjye kugeza ngeze ku myaka 80 nta kintu wigeze ukenera kitari ukugenda n'amaguru, nta salle de sport, nta tapis roulant, kugenda buri munsi nibura isaha imwe kandi akenshi amasaha 2 cyangwa 3. Hari ikindi kintu nshaka kubabwira, umubiri waremeye kugenda no gukora, si ukwihuta nk'umukinnyi w'imikino, si ukuzamura ibyuma nk'umusore ukomeye, ahubwo ni ukugenda buri munsi nta gusiba. Kandi iyo uhagaritse kugenda uba utangiye gupfa. Biroroshye kubyumva gutyo. Nabonye inshuti zanjye bamwe bageze ku myaka 65 bahagarika gukora, bicaye mu ntebe zabo bacana televiziyo, hanyuma bategereza gusa. Mu myaka 5 gusa bari bamaze kurwara, mu myaka 10 bari bamaze gupfa. Si indwara yabahitanye, ahubwo ni ukudakora no kudakoresha umubiri. Inshuti yanjye Masaru wari umuturanyi wanjye yakoze ibituranye n'ibyo, ageze ku myaka 70 yatangiye guhinga akarima, ageze kuri 80 yatangiye kugenda buri gitondo ajya ku rusengero rwari ruri ku ntera ya kilometero 2, ageze kuri 90 yari ari gukomeza kugenda. Yapfuye afite imyaka 98 ari mu busitani bwe avomera ibihingwa bye by'inyanya. Nirwo rupfu rwiza kurusha izindi nigeze kubona, kandi ndabibabwira neza, ntiyigeze afata n'agakombe kamwe k'umuti mu buzima bwe. Ubu ndashaka kubabwira ikintu bita ikigayi. Ni ijambo ry'Ikiyapani rigoye gusobanura neza, risobanura nk'impamvu ituma umuntu abyuka mu gitondo, intego cyangwa igisobanuro h'umunsi wawe. Iwacu icyo kintu cyafatwaga nk'ikera, twahoraga tuvuga tuti umuntu udafite ikigayi aba yamaze gupfa 1/2, kandi ni ukuri. Nabonye abantu bafite ubuzima bwiza bw'umubiri bapfa kubera ko nta mpamvu bari bagifitiye ubuzima, kandi nabonye abantu barwaye cyane bakomeza kubaho indi myaka 20 kubera ko bari bagifite ikintu cyo gukora buri gitondo. Ikigayi yanjye igihe kinini yari umuryango wanjye, kuroba kugira ngo mbone ibyo ngutungisha, kureba abana banjye n'abuzukuru bakura. Hanyuma umugore wanjye Sachiko aratabaruka mu mwaka wa 2012, yari afite imyaka 86. Aho niho numvise ko nanjye byose birangiye. Nahise ndeka kurya, ndeka no gusohoka mu gihe cy'amezi 6. Nicaye gusa ntegereje ko anjyana aho yagiye, ariko ntiyaje kunshaka. Ni umwuzukuru wanjye Haruto wankijije. Icyo gihe yari afite imyaka 15. Umunsi umwe yaraje arambwira ati, Sogoku, uzi ibintu byinshi kandi nta muntu byandika, nugenda byose bizashira. Nyigisha kuroba, nyigisha guteka amagi poshe, nyigisha amateka y'umudugudu. Aho niho nahise numva ko nkiri umuntu ufite ikigamijwe mu buzima. Igituma nkiriho ngo nuko mfite icyo nsangiza abandi. Nicyo nakoze kuva icyo gihe, kandi nicyo nkiri gukora n'uyu munsi. Namwe rero nshuti zanjye, mushake ikigamijwe cyanyu mu buzima, uko imyaka yaba imeze kose, imyaka 60, 70, 80, ntacyo bitwaye. Mushaka ikintu gituma mubyuka mu gitondo mufite akanyamuneza, umwana muto mushaka kubwira inkuru, ubusitani mushaka kwitaho, inshuti mushaka kwandikira ibaruwa, igitabo mushaka kurangiza, cyangwa ubuhanga mushaka kwigisha abandi. Icyari cyo cyose, ariko hagomba kubaho ikintu, ikigayi. Kuko iyo cyabuze, umubiri ushobora gukomeza kubaho, ariko umutima n'ubugingo bitangira kuzima. Kandi iyo ubugingo buzimye, umubiri nawo ntutinda gukurikiraho. Noneho reka mbabwire iby'imiti n'amabanga y'ubuzima bwiza, kuko nzi ko ari byo bibashishikaje, kandi ndababwiza ukuri, nta muti ukora ibitangaza, nta n'umwe, ariko hari utuntu duto duto dufasha, kuko umubiri ubwawe uzi kwikiza. Icy'ingenzi ni ukuwuha igihe no kuwufasha uko bikwiye. Umuti wa mbere ni amazi ashyushye cyangwa y'akazuyaze. Buri gitondo kuva nkiri umwana mu gikombe kinini cy'amazi ashyushye nkibyuka, ataratetse cyane, ahubwo ashyushye neza, mbere y'icyayi, mbere y'umuceri. Asukura umubiri imbere, kandi agafasha amaraso gutembera neza. Igihe natangiraga kugira ububabare mu ngingo nkiri mu myaka nka 70,
karindwi umukobwa wanjye yanteguriraga jinja yabanje gukandwa neza, akayishyira mu gitambaro gishyushye agashyira ku ivi ryanjye. Mu cyumweru kimwe gusa ububabare bwabaga bwagiye. Uyu munsi abantu bahita babaha imiti igabanya uburibwe yangiza igifu, ariko jinja yo ikora ibyiza gusa. Umuti wa gatatu ni umeboshi, ikirungo cy'Abayapani gikozwe mu mapera mato yabitswe mu munyu kandi akaba yarabanje gusemburwa. Kirasharira kandi kiraryoha, ni nk'umunyu cyane. Abantu benshi ntibagikunda bwa mbere, ariko ni ubutunzi. Umeboshi imwe buri munsi mu gitondo mu muceri cyangwa hamwe n'icyayi ifasha igogorwa kandi igafasha umubiri kuringanira neza. Iwacu bavugaga bati umeboshi umwe ku munsi utuma muganga atakwegera, kandi si urwenya, ni ukuri. Nyogokuru yayiryaga buri gitondo kugeza ku myaka 104. Icya kane ni ukwiyuhagira mu mazi ashyushye atari dushe yihuse, ni ukoga mu bwogero bwuzuye amazi ashyushye cyane, icyo twita furo iwacu. Umuntu amaramo iminota 20 cyangwa 30 nimugoroba. Bifasha imikaya kuruhuka, bikagufasha gusinzira neza kandi bigasukura umubiri imbere. Abayapani bahoraga bakunda kwiyuhagira batya, ni umuco wacu kandi ntekereza ko ari imwe mu mpamvu zituma dusinzira neza. Icya gatanu ni ibitotsi, ni irindi banga rikomeye ryo kuramba. Icya gatandatu ni uguceceka, ntimuseke. Guceceka ni umuti. Buri gitondo kuva nkiri umwana nicara hanze iminota 10 cyangwa 15 ntavuga, nta rusaku, ntacyo nkora, ndeba gusa ijuru, ibiti n'inyoni. Data yarabikoraga, sogokuru nawe yarabikoraga. Mu muco wa Zen babyita mokuso, kwicara mu ituze no mu mutuzo, icyo bita meditation. Bifasha umutima gutuza, bigatuma ibitekerezo bituza, kandi umutima utuje ni umutima uramba. Stress, inshuti zanjye, ni umwanzi mukuru w'umubiri, urusha isukari, umunyu n'ibindi byose ububi, kandi guceceka ni wo muti wayo. Icya karindwi ni icyayi cy'icyatsi kibisi, atari icyayi icyo ari cyo cyose, sensha, bansha cyangwa hojicha, ibikombe 3 cyangwa 4 ku munsi, nta sukari, nta mata, amazi n'amababi gusa. Icyayi cy'icyatsi ni umuti. Muri cyo harimo ibintu ubu byitwa polyphenol, birinda uturemangingo tw'umubiri, ariko twe ntitwari tuzi ayo mazina. Twari tuzi gusa ko ari ngombwa kukinywa buri munsi ubuzima bwose. Icya 8 ni amafi, si buri munsi, ariko kenshi amafi arimo amavuta meza nk'amakero, sardine cyangwa somoni, atetse cyangwa yatetswe mu isupu, agaburira ubwonko n'umutima, kandi muzabibona Abayapani baramba bose barya amafi, ni ingenzi cyane. Icya 9 ni ibimera byo mu nyanja, wakame, kombu, nori, bishyirwa mu isupu, muri salade cyangwa bikazungurizwa ku muceri. Ibyo bimera byo mu nyanja ni nk'ubutunzi bw'inyanja bwibumbiye hamwe, byuzuye imyunyungugu na iyode ifasha tiroyide, kandi amara, inshuti zanjye, ni nk'ubwonko bwa kabiri. Niho ibintu byose bitangirira. Iyo amara yawe ari mazima nawe uba muzima, iyo arwaye nawe urarwara. Siyansi y'uyu munsi nibwo iri kongera kubivumbura, twe twari tubizi kuva kera. Icya 10 kandi cya nyuma ni uguseka. Yego, guseka buri munsi hamwe n'umugore wawe, umugabo wawe, abana bawe, inshuti zawe cyangwa nawe ubwawe. Guseka ni umuti w'ubuntu, kandi bishoboka ko ari wo ukomeye kurusha indi yose. Iyo useka umubiri uraruhuka, umutima urafunguka, ubugingo bugahumeka neza. Inshuti yanjye Masaro nababwiye yasekaga buri gihe, nta mpamvu idasanzwe, yahoraga ashaka impamvu yo kwishima, kandi ntekereza ko ari byo byatumye aramba cyane. Ngaya rero amabanga yanjye 10 mato, nta by'ubumaji birimo, nta bintu bihenze, nta n'ikintu mutatangira gukora ejo mu gitondo. Kandi niba mushaka ibisobanuro birambuye uburyo bwo gutegura ibyo byose nk'uko mama na nyogokuru babikoraga, mwubahirize aya mahame. Umwuzukuru wanjye yabandikiye byose neza yihanganye kugira ngo bitazibagirana kandi bifasha abantu. Ubu hari ikindi nshaka kubabwira, kuko iyo ugeze ku myaka yanjye uba ushaka kuvuga byinshi kandi ukamenya ko ushobora kutazabona andi mahirwe. Ikintu cya mbere ni ukwitarura no kuba wenyine. Abantu benshi bageze mu zabukuru basigara bonyine, abana bakagenda, umugabo cyangwa umugore agapfa, inshuti zikabura, kandi kuba wenyine ni uburozi bukomeye nk'itabi. Ndabibabwira, mu Buyapani mu midugudu nk'uwanjye abasaza ntibasigara bonyine, barasurwa, bagasangira n'abandi kandi bakitabwaho. Dufite icyo bita moyi, ni itsinda rito ry'inshuti zikomeza guhura ubuzima bwose. Njye nagize moyi yanjye kuva nkiri ku ishuri, twari abahungu 5, uyu munsi hasigaye
wanjye gusa, ariko imyaka hafi 90 twahuraga hafi buri cyumweru, twarafashanyaga tukumvikana, byari nk'ubwishingizi bw'ubuzima bwanjye kurusha indi miti yose. Niba uri wenyine nshuti yanjye, gira icyo ukora, hamagara umuntu, jya gusura umuturanyi, injira mu itsinda, mu muryango runaka cyangwa mu rusengero, icyo ari cyo cyose. Umubiri ukenera kuba hafi y'indi mibiri, niko turemwe kuva kera. Umuntu uri wenyine arashira, umuntu uri hagati y'abandi araramba. Ikintu cya kabiri ni ubwoba. Abantu benshi bageze mu zabukuru bagira ubwoba bwo kugwa, bwo kurwara, bwo gupfa, kandi ndabumva, ariko ubwo bwoba bubica vuba kurusha ibyo batinya. Data yambwiye rimwe mbere yo kujya ku rugamba ati, ubwoba bumeze nk'inyanja, iyo urwana nabwo burakuroha, ariko iyo wemeye kugendana nabwo buragutwara. Kandi ni ukuri, urupfu ruzaza kuri njye, kuri mwe no kuri buri wese, ariko ruzaza rimwe gusa, si buri munsi. Ntimukomeze gupfa buri munsi mubitekerezaho. Icya 9 ni imboga zabitswe mu buryo bwo gusembura, tsukemeno, misonanato. Ibyo ni ibishyimbo bya soya byabitswe kandi bifite impumuro ikomeye abantu benshi b'abanyamahanga badakunda, ariko ibyo biryo bigaburira amara yanyu. Bavugaga ko byatumye agumana umusatsi wirabura kugeza ku myaka 100. Sinzi niba ari ukuri, ariko ndabyemera. Mubaho buri munsi kandi mwemere ko iherezo rizaza igihe rizashakira. Ayo mahoro niyo yatumye ngeza ku myaka 106. Ikintu cya 3 ni ukwicuza. Ntabwo nagize ubuzima butunganye, nakoze amakosa rimwe na rimwe, nkaba umugabo mubi ku mugore wanjye, nkaba umubyeyi ukabije ku bana banjye. Hari ibintu ntavuze kandi nkiri kwicuza. Niba mugifite umwanya wo kubivuga, mubivuge, ntimutegereze ejo ntaho ibiri. Mu by'ukuri hari ubu gusa, kandi imbabazi zose musubika muzazijyana mu mva nk'amabuye aremereye. Ntimukore iryo kosa. Mubabarire uyu munsi, musaba imbabazi uyu munsi, muvuge ndagukunda uyu munsi, buri munsi. Ikintu cya 4 ni amafaranga. Ku myaka yanjye nshobora kubabwira ukuri, amafaranga nta kindi amaze uretse ibintu bibiri: kurya neza no kugira aho uba. Ibindi byose ni umwuka gusa. Nabonye bakiri bapfira bonyine mu mazu manini, nabonye bakiri bapfa bonyine mu mazu manini, kandi nabonye bakene bapfa bakikijwe n'abuzukuru 10 babafashe ukuboko. Nimwibaza bari bafite ibyishimo byinshi. Ntimukiruke inyuma y'amafaranga nkaho ari yo buzima. Amafaranga ni igikoresho gusa, kandi igikoresho ntikiribwa, ntigikundwa, kandi ntigishusha umutima nijoro. Ikintu cya 5 ni ibitotsi. Musinzire neza kandi bihagije. Maze imyaka yose nsinzira amasaha 8 buri joro, kandi nkaryama akanya gato nyuma ya saa 6 nk'uko babivuga iwacu Ironu. Ibitotsi ni igihe umubiri wiyubaka. Iyo udasinziriye, umubiri ntubona igihe cyo gusana ibyangiritse ku manywa. Nyuma y'igihe biragaragara ku ruhu rwawe, mu maso yawe no mu mimerere yawe. Ntimukemere gutakaza ibitotsi kubera ikintu icyo ari cyo cyose. Mujye kuryama kare kandi mubyuke hamwe n'izuba, nk'abahinzi, nk'abarobyi, nk'abasaza. Ikintu cya 6 ni izuba. Mujye musohoka buri munsi niyo haba hijimye. Umubiri ukenera urumuri cyane cyane mu zabukuru. Iyo mbonye abantu bakuze bamara igihe cyose mu nzu mu gihe cy'imbeho, mba nzi ko batazabona igihe cy'itumba kirangiye. Musohoke, mutembere, mwereke izuba mu maso igihe ririho. Urumuri ni ibiryo by'amagufwa, umutima n'ubwenge. Ikintu cya 7 ni kamere, nature. Mujye mwegera ibiti, mukore ku butaka, mushyire amaboko mu busitani. Kabone niyo mwaba mufite balkoni nto iriho ibimera 3 gusa. Mu Buyapani babyita shinrin-yoku, bisobanura kuyuhagira mu ishyamba. Kugenda buhoro hagati y'ibiti uhumeka cyane, biratuza kandi bigakiza. Ibiti byose bigira icyo biduha. Sinzi uko nabisobanura, ariko nabyumvaga kuva nkiri muto. Iyo nagiraga impungenge, data yanyoherezaga mu ishyamba mfite agaseke ngo ngiye gutoragura ibihumyo. Mu by'ukuri yabaga ashaka ko ntuza, kandi byahoraga bikora. Ikintu cya 8 ni ugushimira. Buri joro mbere yo gusinzira mvuga ijwi rito nkiri mu buriri nti, murakoze ku biryo, murakoze ku buzima, murakoze kuri Sachiko undeba ari hakurya, murakoze ku bana banjye, ku buzukuru banjye, murakoze kuri uyu munsi ndetse n'iminsi igoye, n'iminsi mbabara umugongo cyangwa mfite agahinda. Buri gihe mbona ibintu
icumi byo gushimira ni akamenyero nagize nkiri muto kandi katigeze kava kuri njye, kandi nemera rwose ko ari kimwe mu bintu byamfashije kubaho igihe kirekire, kuko gushimira bimeze nk'umukaya, uko ugukoresha cyane niko kurushaho gukomera, kandi umutima uvuga murakoze ni umutima utigera wigunga, kandi umutima utigunga ni umutima uramba. Ikintu cya 9 ni umurimo. Abantu benshi bageze mu kiruhuko cy'izabukuru bareka gukora, kandi iryo ni ikosa. Sinshatse kuvuga ko umuntu agomba gukomeza kujya ku kazi ku myaka 80, ndashaka kuvuga ko umuntu agomba gukomeza kugira icyo akora, gusana intebe, kuboha imyenda y'umwuzukuru, guteka umugati, guhinga inyanya, kwiga urundi rurimi cyangwa gusoma igitabo buri kwezi. Ubwonko kimwe n'umubiri burazima iyo butagikoreshwa. Mu Buyapani bavuga ko nta jambo rihwanye neza n'ikiruhuko cy'izabukuru. Nk'uko mubizi mu burengerazuba bw'isi dufite ijambo risa naryo, ariko ntirisobanura kimwe. Iwacu ntituvuga ko umuntu aretse gukora, ahubwo ahindura icyo akora, akomeza gukora ikindi kintu. Inshuti yanjye Noboru ifite imyaka 95, iracyakora kaligrafi buri gitondo. Avuga ko ari byo bimukomeza, ukuboko kwe gususumira gato, ariko arakomeza, kandi ubwenge bwe munyizere buracyakangutse kurusha ubw'abasore benshi nzi. Ntimurekure, ntimushyire hasi ibikoresho byanyu. Igihe cyose mugikora ikintu muracyari bazima. Iyo muhagaze burundu nibwo mutangira gupfa. Ikintu cya 10 ni ukwiyoroshya mu buzima, kandi wenda nicyo cy'ingenzi kurusha ibindi byose. Uko umuntu agenda asaza niko agomba kugabanya ibintu bike mu nzu, inshingano nke, urusaku ruke, amagambo make adafite akamaro, ahubwo hakabaho ituze, umwanya n'ubusabane byinshi. Nyirakuru wa sogokuru yabaga mu cyumba gifite tatami 8 bingana nka metero kare 13. Yari afite foto, ameza mato, agateteri k'icyayi, ibikombe 2, kimono y'itumba n'iy'impeshyi, ibyo gusa. Kandi yari umugore utuje cyane nigeze kumenya. Yahoraga aseka umunsi wose, kandi yapfuye afite imyaka 106 asoma umuvugo, nta bubabare, nta kwicuza. Dufite ibintu byinshi cyane ku buryo tutakimenya icyo twabikoresha. Za ekara nyinshi, ibikoresho byo mu nzu byinshi, ibintu byinshi, kandi ibyo byose biremereye mu nzu, kandi binaremereza umutwe. Nimukora isuku mu buzima bwanyu, mutanga ibyo mudakeneye, mujugunye ibirenze urugero, mworohereza ubuzima bwanyu. Muzabona ko uko mugira bike ariko murushaho kuba bakire. Ni umugani abakuze bumva neza, ariko abakiri bato ntibawumva neza. Noneho ngeze hafi ku musozo w'inkuru y'ubuzima bwanjye, kandi mbere yo kubasezera ndashaka kubabwira ikintu cya nyuma, kandi aricyo cy'ingenzi kurusha ibindi. Ahari niryo banga ryo kuramba, ariko si ibanga rimwe gusa, si ibiryo by'igitangaza, si ikinini cyo kunywa, si imyitozo imwe rukumbi, ahubwo ni ibintu byose bifatanije. Ni ukurya bike gato, kugenda n'amaguru buri munsi, gusinzira neza kandi byimbitse, guseka kenshi, gukunda cyane, gushimira, kugira impamvu ituma ubyuka buri gitondo, icyo bita ikigayi, kugumana n'inshuti zawe, no kubaha umubiri wawe nk'uko umuntu yubaha urusengero rwa kera, awitaho buhoro, yihanganye, atawuhutaza, ariko nanone atawirengagiza. Si ibintu bikomeye kubyumva, ariko kubishyira mu bikorwa si byoroshye, kuko isi y'uyu munsi itujyana mu kindi cyerekezo. Isi y'uyu munsi ishaka ko murya cyane, mugasinzira gake, mugakora ubudasiba, mukagura ibintu budasiba, ariko mwebwe mugomba guhitamo. Nta muntu uzabibakorera, si muganga wanyu, si umukoresha wanyu, si televiziyo yanyu, ni mwe ubwanyu. Kandi inkuru nziza nuko bitajya birengerwa n'igihe. Niba mufite imyaka 60 si impitagihe, niba mufite imyaka 70 si impitagihe, niba mufite imyaka 80 si impitagihe. Umubiri kugeza ku munota wa nyuma wakira neza ineza uwugirira. Muwuha amazi ashyushye, icyayi cy'icyatsi, tangawizi, amafi, imboga, ibitotsi bihagije, izuba, kugenda n'amaguru no guseka, namwe uzabibitura. Si mu buryo bwo kongera imyaka gusa, ahubwo mu bwiza bw'ubuzima. Iminsi itarimo ububabare, ibitondo byukana imbaraga nkeya, n'umugoroba usinziranamo amahoro make. Kandi ibyo nshuti zanjye si ibintu bito, ahubwo nibyo byose, kuko kubaho igihe kirekire ubabaye atari ukubaho, ni ukwikurura
kwikurura ibibazo gusa, kandi kwikurura ibibazo si cyo tugamije. Icyo tugamije ni ukubaho byuzuye kugeza ku munsi wa nyuma, nk'uko nyogokuru yabigenzaga nk'inshuti yanjye Masaro, kandi nk'uko nanjye nizera kuzabigeraho igihe cyanjye nikigera. Ndashaka kandi kubabwira ikindi kintu cy'ingenzi. Ibyo byose nababwiye ni ubunararibonye bwanjye n'ubwabo twabanaga mu mudugudu wacu, mu muryango wacu no mu muco wacu. Si amabwiriza ya muganga, si imiti cyangwa uburyo bwo kuvura. Umuntu wese aratandukanye kandi buri mubiri urihariye. Niba mufite uburwayi mujye mubiganiraho na muganga wanyu. Niba munywa imiti ntimukayihagarike mutabigiriwe inama. Ibyo mbabwiye hano ni uburyo bwo kubaho ubwenge bwa kera n'utuntu duto twamfashije umugore wanjye Sachiko, abaturanyi banjye n'inshuti zanjye. Kandi umuntu umwe gusa ushobora kubayobora neza kandi mu mutekano ni inzobere bazi neza. Ibyo ndabivuga kuko ntifuza ko amagambo yanjye yagirira umuntu nabi. Ndashaka ko yagirira abantu neza, ariko ineza itangirira ku bwitonzi. Ngibyo ibyo nari mfite byo kubabwira uyu munsi. Imyaka 106 ituma umuntu agira byinshi byo kuvuga, kandi hari ibyo nshobora kuba nibagiwe, ariko iby'ingenzi birimo byose. Niba mushaka kujya kure y'ibyo, mujye kureba komantere yashyizwe hejuru munsi y'iyi video. Umwuzukuru wanjye Haruto yashyizemo igitabo twandikanye kirimo uburyo bwo kwita ku buzima, ibisubizo bya gakondo, amafunguro n'uburyo bwa kera nyogokuru yanyigishije. Si ukugira ngo tugurishe, ahubwo ni ukubibasangiza nk'uko byakorwaga mu mudugudu w'iwacu. Iyo umuntu mukuru yari azi ikintu yagisangizaga abandi, kuko iyo atabikoraga cyapfanaga nawe. Nanjye sinshaka ko bipfana nanjye, ndashaka ko bikomeza kubaho mu gikoni cyo mu Bufaransa, mu rugo rwo mu Bubiligi, mu Busuwisi, muri Quebec, n'ahariho hose hari abantu bashaka gusaza neza. Kuko Ubuyapani budafite ubuhanga bwose bw'ubuzima bwiza bwonyine, ariko hari ibintu twabashije kubungabunga igihe kirekire kurusha ahandi, kandi ibyo bintu ubu ni ibyanyu. Nimubifate mubigire ibyanyu, mubihuze n'ubuzima bwanyu, umuco wanyu n'imirire yanyu. Mbere yo kugenda ndashaka kubashimira by'ukuri kuba mwanteze amatwi kugeza ku ndunduro. Ku myaka yanjye impano nziza umuntu ashobora guhabwa ni ukumvwa, kuko akenshi abasaza bavuga ariko ntawe batega amatwi. Mwebwe mwanteze amatwi, kandi ibyo bifite agaciro kuruta zahabu. Ndashaka kongeraho ikindi kintu gito nibagiwe mbere kandi mbona ari ingenzi, ni kubirebana no guhumeka. Mu Buyapani twigishwa hakiri kare uburyo bwo guhumeka neza gahoro byimbitse dukoresha inda, atari ku bantu benshi b'iki gihe bahumeka vuba bakoresheje igituza gusa, nkaho buri gihe bafite ubwoba. Iyo uhumeka ukoresheje inda, umutima uratuza, ibitekerezo bikagabanuka, amaraso agatembera neza. Data yanyigishije ibyo nkiri umwana. Yarambwiraga ati, Masaro we, igihe wumva uburakari buzamuka cyangwa ubwoba cyangwa agahinda, hagarara, shyira ikiganza ku nda yawe maze uhumeke gatatu gahoro, maze byose bigahita bishira. Kandi ni ukuri, ibintu byose birashira iyo duhumetse neza. Ndashaka no kuvuga ku kindi kintu mbona isi ya none yaribagiwe, kubaha ibihe by'umwaka. Twebwe twabagaho dukurikije ibihe by'umwaka, twaryaga iby'ibihe biduhaye tugasinzira, iyo bwiraga tugakanguka izuba rirashe. Umubiri waremeye kubaho utyo. Uyu munsi abantu bahatira ibintu byose, kurya inkeri mu kwezi kwa mbere, gukora nijoro no guhora bafite amatara. Umubiri warazimiye, ntukimenya igihe cyo kuruhuka, igihe cyo guhangana cyangwa igihe cyo kwisana. Nimugerageze kubaho mufatanije n'ibihe by'umwaka, murye ibihingwa hafi y'aho mutuye kandi mu gihe cyabyo, musinzire cyane mu gihe cy'imbeho, mugabanye umuvuduko w'ubuzima, umubiri uzabashimira. Ngibyo ubu noneho nibyo bya nyuma rwose. Mwiyiteho, mwite ku banyu, kandi ntimwibagirwe buri gitondo mubyutse mujye mubona ko izuba ari impano, muyifate nk'impano koko. Umubiri murabizi uzi ibyo ukeneye buri gihe cy'umwaka, kandi kamere itubwira neza ibyo dukeneye igihe nyacyo. Uyu munsi turya inkeri mu Kuboza, inyanya muri Mutarama, kandi umubiri ntukimenya aho uri, utakaza icyerekezo cyawo. Murya ibijyanye n'ibihe by'umwaka nshuti zanjye, mugure ibihingwa aho mutuye byoroshye, bihendutse kandi birushaho
murushaho kugirira neza umubiri wanyu. Nkiri muto twaryaga dukurikije igihe cy'umwaka, mu mpeshyi tukarya udushibuka tw'ibimera, imimero mito n'ibyatsi bishya, mu mpeshyi y'izuba tukarya konkombure, aubergine n'amafi mashya, mu gihe cy'umuhindo tukarya ibihumyo, ibijumba na kakisi, naho mu gihe cy'imbeho tukarya ibirayi byo mu butaka, amasupu n'ibiryo bishyushye bihagije. Hanyuma hari ikindi cya nyuma, rwose ni icya nyuma ndabasezeranije, ni ukwirekura no kwibabarira. Akenshi tuvuga kubabarira abandi ariko ntituvuga cyane ku kwibabarira ubwacu, kandi nyamara ahari nibyo bigoye kurusha ibindi. Njye namaze imyaka myinshi ntaribabarira ibintu bimwe na bimwe. Amagambo akomeye navuze igihe ntabaye hafi y'umuryango wanjye, n'ibihe nari kuba umubyeyi mwiza, umugabo mwiza cyangwa umwana mwiza kurushaho. Ariko umunsi umwe narasobanukiwe ntidushobora guhindura ibyahise. Icyo dushobora gukora ni ukutazongera gukora amakosa yakozwe. Kwibabarira ni ukwibohoza, ni ukurambura ugatura umutwaro wari umaze igihe ku bitugu byawe. Kandi munyizere, umubiri iyo uwukuyeho uwo mutwaro urasubirana koko. Narabibonye, umugongo wanjye waragororotse, guhumeka kwanjye kurushaho kwaguka, ibitotsi byanjye birushaho kuba byimbitse. Nimwibabarire inshuti zanjye, ibyo mwakoze n'ibyo mutakoze, ibyo ni byinshi kandi birahagije. Mbifurije mwese kuramba, si ukuramba gusa ahubwo ni ukubaho ubuzima bwuzuye, ubuzima aho buri gitondo ubyukana impamvu yo kubyuka, aho saa sita urya utarengeje urugero kandi ugashimira, aho nimugoroba usinzira nta kwicuza ufite. Ibyo nibyo nanjye niyifuriza buri munsi, kandi nibyo mbifuriza aho muri hose. Mwiyiteho, mwite no ku bandi, kandi ntimwibagirwe harahacibu, kurya kugeza igihe inda yuzuye nka 80% gusa, atari ukuyuzuza yose, sikunda gusa ahubwo no mu buzima. Murabeho, kandi wenda tuzongera guhura cyangwa se ntituzongera, ariko uko byagenda kose mujye mumenya ko uyu munsi hari umusaza w'Ubuyapani uri hakurya y'isi wabifurije ibyiza, kandi nabyo ubwabyo ni ikintu gikomeye. Akaryoshye nakagaruka, naho ubutaha. Bye bye.